vibuka amateka yacu ahubumuntu bwabuze urukundo rukabura abana bawe Rwanda bakicwa bazira ko bavutse twabuze ababyeyi tubura abavandimwe n'inshuti abo bose baziza akarengane bishwe urw'agashinyaguro twizeye kuwiteka yabahaye iruhuko ridashira ntabwo tuzigera tureka kubibuka HORA RWANDA haguruka umurike maze isi yose ibimenye byabaye bitazongera ihorere Rwanda haguruka umurike maze isi yose ibimenye byabaye bitazongera Nibizongera Nibizongera Ibyabaye Nibizongera Nyuma y'amateka mabi ya genocide yakorewe Abatutsi Abanyarwanda twishyize hamwe Turakora twiteze imbere Kuko tuzaho twavuye Tuzi nawo tugana Intego yacu ni imwe Nukubaka u Rwanda rushya Hari byinshi twagezeho Ntabwo twifuza gusubira inyuma Abanyarwanda ubuturo umwe Tutahereza umugozi umwe Ijwi ryacu rirangurure Nibizongera HORA RWANDA haguruka umurike Maze isi yose ibimenye Isi yose ibimenye Byabaye bitazongera Nibizongera Ihorere Rwanda Yeah.